abaturage mu biziba byepfo n'ibyaruguru gasorogoki igisombe ndetse no mu gitumba bahawe imfashanyo nyuma yo guta ibyabo kubwo intambara yari maze iminsi irangwa muri aka karere kugica munsi cyane yinga ku minsi irindwi ukwezi kwa kane uyu mwaka turimo 2019 abaturage barenga ijana bahawe imfashanyo irimo amafu ibikombe imbegeti amasahani amahuzu ndetse n'amasafuriya wasanze bimeze gute ni kimwe mubaheza hamba twabahaye ariko twabahaye amasafuriya amahuzu ifu n'amasahani n'amahuzu bagiye tureba abantu bakuru bagiye duhereza ibi bikaba byatanzwe n'abagiraneza birimo abagore batuye mu ntara zitandukanye zo mu gihugu ndetse n'abamwe batuye hanze y'igihugu nuko tugomba gutegereza ibintu bivuye hanze abantu bene data ari abembara bafuna n'abanyirwanda umurenge bagomba kubera ku mutima wo gufasha bariya bose bafite ibintu bagafasha abantu bose batwikiwe amazu yabo ngeze mu minenge nabonye ari bintu bibabaje rero nkaba mbwira bariya abantu bose bari hanze baziyunge kugira ngo bafashe abantu bari mu minenge n'ahandi hose imfashanyo ikaba yatanzwe na Madame Yunia ubarizwa mu karere ka Uvira aho yavuze kuko iyi mfashanyo yatanzwe n'abantu batandukanye itari y'amashyirahamwe cyangwa se y'abantu babagiraneza ahubwo iyi mfashanyo yatanzwe n'abagiraneza bishyize hamwe kugira ngo batabare abari babuze ibyabo ndetse bakanatwikirwa n'amazu inyeshyamba za Mayimayi ndetse n'inyeshyamba zikomoka mu gihugu cy'u Burundi kanda subscribe aho munsi kugira ngo ushobore gukurikirana ibiganiro byacu uko bukeye n'uko bwije David Manoa imurenge.com